umva reka nkuririmbire papa. Joyeux munsi birthday, joyeux munsi birthday, joyeux munsi birthday, joyeux munsi birthday. Diddyman Dopedee. Wallahi kirandenze. abantu bose bimyutinge Bucyana yande ejo wagatikura ibitsi ukayihindura yeye vayo vayo bombo clat. fireman Namahoro papa. Gasta Wabikoze shamwana. Reka mbakubitiye bita bucyana yandi irimo irasohoka tu. Ngo kubyuka ukitera amazi ukataka ukajya guhiga aho ndumva ari nta mpaka. Dore application yaciye ibintu mu guhuza abakunzi ku isi hose guhera muri 2022 nta yindi ni single connect ya muri Apple Store. Injiramo neza cyane, reba hasi kuri search ubundi ukandeho aho ngaho, uzamuka hejuru muri search wandikemo singles connect. Aho ngaho numara kwandikamo singles connect hangane kuri Apple Store baraza kwita baguha ikintu cyitwa singles connect application urangiza downloading, and then kubera ko ukoresha iPhone aho ngaho baraza gusaba gushyiramo Face ID ukande kabiri ya double click kuri installation ubundi ushyiramo Face ID yaba checking ukwemera ku downloading, nta mafaranga bisaba nta n'ikindi kintu bisaba. Reka tushyiremo application yacu. Urabibona neza ko application yanjye irimo kujya muri telefone yanjye. Hano ngiye kwibonera umukunzi kuva ku isi hose hirya no hino. Imaze kujya muri urayifungura ubundi kuzuza ibisabwa imyirondoro yawe n'ibyo ukunda. Application imaze kugera muri telefone yanjye, rero nawe ushaka kuyidownload ubundi kubonera umukunzi kuva ku isi hose na singles connect kuva kuri hejuru y'imyaka 18. Nubwo babona ni fireman abantu bose bimyutinge bucyana yande ejo wagatikura ibitsi ukayihindura yeye vayo vayo bombo clat. fireman Namahoro papa. None se uyu ni fireman cyangwa n'undi muntu? niwe Jesus Christ. I'm a Mbese big mutse fan. sabasaza. I'm a huge fan. ukuvuga ngo hakuru urugo muri Diddyman umunyamugisha Biteye ubwoba. no This guy is a legend. Mwita Charlotte mwana. Ndakwemera fire. ye baba we biti wari warimye gift ndi kwisabira gift wanjye ye baba we Thank you. nje mu gihe Diddyman ari kubaha gift fireman Yeye. I am your big fan. Patrick Axel Patrick Fireman nitwa Twese Patrick. turamwemera. Ni ukuri kw'Imana inyandiko zawe. Asante sana. Nta kintu Uko bahera ko bakunda inyandiko zanjye. Fireman. Man, this guy Fireman meze gute? this guy's lyrics. Uyu mujama lyrics zize ziri beyond expectations. Oh. Fireman. Reka makazo fero. The fire. Kujangire bi. This guy. Fireman bando. Ntajya asaza fireman. Amwita kibiriti. Kukambike. Wow. Iyo ngofero yikuremo bakwambika iyindi. Bakwambika iyindi iyo. Vayo. Fireman. Iyo wayibonye. Iwiga. Reba n'igihe abatahi mu mugubire Fireman. Tibagwa aya ingofero. masaha ni amasaha y'abahungu bagerera mu rugo. Nanjye niko mageze.
nanjye madamu nsanze anegereje rwose niko bijya bigenda twagiye guhiga nayo aya nk'amasaha dutahira mwana kari byo byo kuvuka uri umuhungu ariko Diddyman urakaze arakaze noneho njye ntabwo ndagira amahirwe yo guhura nawe. ejo bundi ho yaratwishe ejo ni ku gitaramo cya ba Buda na Rozo wonyine yakoze Fireman Samblag abantu bajye bakubaha rega nakuze numva Fireman nakundaga Tafgang ariko Fireman na Pifla nakundaga style zabo ukuntu batwaraga n'ibintu byabo mu buryo nkunda nyine. umva mbabwire hano ntabwo turi abantu benshi wenda umuntu arimo aragaragaza iki ariko Fireman bazamwubahe bazamuha indabyo ze ye baba we. He's a legend, yeah. He is a legend. mureke mabwiye ko tugiye kubigenza iyo gushaka uburyo Fireman atashye bwije kunyiraga twatuye kumushakira icupa abanywa nk'umurije ibyo nese bifatika kabisa noneho Diddyman reka twipanga ku kazi hano wanjye ndakizi wallahi kandi ikaze yabihagije ntakagoye rwose yes sir ndayizi nizazi uzakumenetseho nijoro ntakagoye zazi nisikayitera kumennyeho Mumbaye mumbwire anniversaire yagenze ite narindi kubareba twari twasinze nababonye nta mfura isinda turizihirwa mwari mwizihiwe ntago mwasi yari shoka kandi byari yari yashizeho live niho batura baba we ariko basa umva mbabwire n'ababeshye mbabwije ukuri rwose ikigirwamana cyanjye nicyo cyanzanye kuri izi mbuga zose ko zakabaye urumva ariko ukoresha TikTok none ubu ngubu rero Singles connect yaje basi mufashe basi mubimfashemo basi nanjye mbere Koko, you welcome back, Koko. ko mungaruye se Garuka nyine wajyaga hese uradusiga wowe. Single zamuka single connect. I love you. Wamuntu nkunda cyane. umukire agomba kuzamuka umukire nge munyina Beautiful mama single connect. Yeah, respect to Fireman. tewali tabo jendi mugenda ko mwigiriza Uganda mwana mutegedde twanze ndawa Fireman umuraba bombo Single platina connect ajaza tumutemo natwe. Ubona gift aduha uko ziba zingana. Ajaza natwe tumutemo. Joro twumva Fireman. none se waraye mwaranyanze mama kandi we baranyirukanye kubera kurara ndirimba indirimbo za muri apasi ngewe kugira ngo kubiteseka agapera twumve like seriously kugira ngo mubyemere ngewe am speechless man iyo ndi kumwe n'umuntu w'umunyabigwi buri icyo mvuga ushaka afite igikabyo kandi uhe se sha mwana nduhe koko
nta gikabyo kiri aha ngaha muzamure umva Kenzo byoroheye niba wa the legend umva Kenzo ndamuzi Kenzo ntagakennye nubwo ari mu kazi ntagende nk'ugiye kwiherera ajya muri za joining amubwire mu by'ukuri icyo n'abandi cyose ntabwo ni mwebwe mwakingize papa urumva ariko ndashaka kuba ubundi I want to be someone else ndashaka kuba twigire muri gakondo hose tugomba gukocora Kenzo babara wiherere ndashaka ko tuvugana amagambo abiri yes or no ubu turi muri gahunda tugiye kugurira ikaziye aha ngaha umuntu aba ari kunywa iki cyumweru ariko asanze Charlotte yicaye muri salon amutegereje ejo ntazasohoka ariko udategereje umugabo ufite ubwenge udategereje umugabo ufite ubwenge nka fireman wategereza umugabo araryoha mwana mwe ntabwo muba mubizi ariko riri rwose gaju ni ukuri kw'Imana nabo ntabwo baba babizi twe nitwe tumva uburyohe bwabo amakuru bafite ako kantu nimba kamubwiza umuntu ukorera yicaye ariko ategereje undi abagabo dushyiraho nimero ya nuza aho ngaho nimero ya momo twe tugira icyo dukora dutoya badashobotse muri abandi bose barahari dukorera mu gihugu niboneye amahirwe ariko fireman yes sir warakoze gushyira vasi mu ndirimbo bita Ntayirarenga na kabisa asante sana papa warakoze pe asante nimero njya kwirebera nawe ufite nyiguwe nawe ntabwo ari abantu benshi ntari twashyiraho n'iya fayi twashyiraho n'iya Charlotte ntari mu gihe rero muri gushyiraho nimero ngewe kanihera indabyo zanjye fireman naribi kabisa umuntu twamenye nka fireman fireman yarakoze kuririmba imirongo myiza iri educative Diddyman sir vuga nimero 079 kabiri 57 36 19 wibagirwa amazina Uwimana Francis kabisa Gatsan Uwimana yaratanzwe ngo arasa n'izuba icyama ngo murebe Gasan amina bimeze gute Dope DJ anyway yola noneho Jabless wasabye atari nanjye nuko nari magazine yo nari isaguye ahantu nari mvuye ariko n'ubundi ngiye nimero wenda bifite uranzi Jabless isa nka fireman man ngewe ejo nzaguhamagara nimero wenda ifite ngewe nkora ibintu bihagije uranzi mva muramfite urabizi nta munsi nize ndikira ngewe dore umwana musa fireman Gasan nuko bimeze ariko ejo ngiye nzaguhamagara uranzi urabikoze kuri original kabisa humura ejo ngiye nzaguhamagara urabikoze kuri original thank you brother
gusa ibintu byose hano muri TikTok babakuraho Faya madoro umuntu musara hejuru basangira ngende Kigali mu Rwanda bisa umva mbarabureze yes sir yama Arashanti konzi kizemo bigakunda iyo uri gukomentinga ku muntu wanditse birakunda keretse ari we wenyine uri muhita mureba aho ngenda nyishyizemo NIPinze ariko ndanabikunda 25 Jeremy Ryder Oya zisubira 07 ariko ndi kuzireba tu ifini Oya zisubira 07 ariko ndi bari kuzuba noneho yamwana wa boy Francis Gasan umva nyine ngiye nazi kapinza ariko ama talk to my nigga you feel me and I'm a Fireman uhita ufungura na account yawe ariko Fireman umva ariko TikTok account ndayifite ahubwo ntago yari yakura ariko ndabizi yuko kuva mbafite aturebe ahubwo ikibazo nta telefone mfite sha mwana Ninjye mujene utarimo neza muri East Africa yose. No, don't worry. Absolutely. Fireman. Absolutely. Don't worry. Kabisa papa. With that. Diddyman uretse ubwire munwa murashyiramo 8 kandi 8 ntabwo urimo bro ni 9 muri kuzivuga nabi 0 karindwi 8 ntabwo urimo nta munani urimo nongeye ndazohereje muzire no mu gushyiramo iyo 8 ndi kujyayo bro 0 karindwi 9 25 73 619 Pasi mana yanjye urakoze ma 0 karindwi 9 25 73 619 Uwimana Ngiye kumukubita kabizo aragarutse. Umva reka nkuririmbire papa. Joyeux Munsi birthday. Joyeux Munsi birthday. Joyeux Munsi birthday. Diddyman. Joyeux Munsi birthday. Diddyman. Bomba clatinade. Boom fire, boom fire, boom fire. None se mugiye muri gushyiraho amafaranga. Mugiye muri gushyiraho amafaranga ko tugize amahirwe. Buryo ujye profita amahirwe. Hano hari ya mpano, hari na Fireman kandi bafitanye indirimbo nziza. Mana umva gusenga kwanjye. Wa boy. Bayo simari. Waboye yarahari se? Uyu muntu usukoze ibi bintu koko noneho ninde gitare cy'amahanga noneho gitare we
Come on, man. Come on. Uze noneho mbagiyemo iki mana nyagasani? Mbagiyemo iki koko? Tugiyemo indirimbo y'urukundo. Wallahi ndayibonye. Ibi ntabwo mwabinkora. Ntabwo iki kironda nakigera kuri uru rwego. Mukunda. Wallahi kabisa. Cyakoze. Umva hariho n'ikivuguto byose uko byakabaye. Wallahi. Turakwemera fireman. Bamwita Diddyman Dopedee. Salute kabisa, salute papa, salute. Wallahi. Sasa account yanjye yitwa Fireman Vayo. No worries. Blessings, brother. The account yanjye do. Niyo ngiyi. Wallahi papa, kubera yuko ni mwebwe banjye. Oya, account muze kuyiha Diddyman tuyikorera isuku. Kabisa. Noneho ngiye fireman kuko mwemera kabisa. Diddyman. Amakuru mama wanjye. Umeze neza. Umeze neza. Ndashaka. Yabyibuka. Nuko acuramo. Ntago nkafitemo afite iyi telefone sha ifite ibibazo mwana nk'ibya leta ya Chisekedi nimubaze. Irimo ariko ntago nyine nyiha command ariko ewana irespondinga nyuma amfete ariko ewana hamwe n'abantu ndatekereza ko wenda Imana bimfashemo hari igihe rwose byahita bihinduka nk'iki cyumweru kubera yuko ejo kwanza ubu turi kuwa kane already tayari. Ejo kuwa gatanu EP yitwa Bucyana yandi irasohoka kandi urumva kugira ngo ibintu bijye hanze kuko ireti ijya kuri platform zose no kuri YouTube channel na za Spotify na za audio makano hose. So rero birasaba ko n'ubundi ngomba kuba mfite telefone nzima yewana ma command ka responding yewana nyine nitegeka tu nyibwira ati gira gutya gahita bikora pani yingi pani yingi ariko besides that nayo ifite agatekerezo. Diddyman. Ejo dukorera ivu anacyo azaze muri no account. Fireman ndizere ko ejo zararabonye telefone nidukora live ariyo target dufite. Ya telefone. By the way, ikindi gitekerezo mani. Ejo ni mugoroba uzaze dukora ibiboro bya dandi tubirangiza. Ikindi gitekerezo agana Diddyman. Ejo ni mugoroba. Ejo twayikora mani telefone se ni ibiki? Wallahi. Yes sir. Ibyo nibyo bifatika noneho. Ejo abantu tuzabatoresha bazahita bazana telefone. No subwo mani muri haratanze ibyishimo. Telefone tura ni 200 bro. Urumva njyewe ni nayo mpamvu. Kabisa.
iyo ngiyo n'aba Jenny mani n'aba Jenny bose dore batuvuze ko bagomba gukwana telefoni. nari mfite igitekerezo kuri Ejo rwose twamagana ba Ruta bose bakajoininga mani tukabwira bagashya. Iyo ntago impamvu akenshi mba nari kuri TikTok urumva iyi telefone yo none ntabwo ushobora no kujya kuri TikTok urumva na WhatsApp ubwayo wananya command ikaresipondinga nyuma y'amasegonda 7-10 cya hafi umunota urumva no igitekerezo cyawe watubwiye TikTok iyo mba nyumva nk'igihuha agana Diddyman mfite igitekerezo cya social media za fireman cyane muri iki gihe agiye gusohora album twakora kabisa kugira ngo hashye niwe murabizi afite inyandiko mwana cyambere ni inyandiko n'ubundi kumukoreza urabizi ntabwo ari ibintu bya danje icyambere ni inyandiko ariko n'imbuga ze izo trends izo challenges yaba Instagram na TikTok urabizi ko bigenda kabisa ushatse twamwegera akagira ikintu gikorwa ikintu cya social media cyagomba kucyubaka katurebe message ako kantu ka telefone ye mwadecide iki no kubigenza gute telefone ye igomba kuboneka nyine ndi kubaza mu buhe buryo ni ukuyigura ni ukugira ejo azaza muri akawunti ye gushaka uburyo ejo yarayuje abafollowers 1000 kuri aya masaha ejo azaba ari muri live ye bawutwaye nuzabwo twazamugaye karabimbwiye ibyo boro no kubikurikirana ejo kujya twakora live then tukazana abantu ubu naza muri akawunti ye bakabona biri muri akawunti ye then tukabikora telefone izako zatayibonye wala ya mpano mamuretse reka ndashayenga umuntu umwe ahubwo yes sir waboy kandi ko akiri mu kazi fire yeye I love this guy. ako yamano na fireman badutaye mu gihe turindiriye abantu noneho yamano yacecetse ntabwo ari kuvuga haturira imbere ya ndirimbo ituje niyo ngoze zita tubatamo y'amana keza cyane uwalizagwira waboy yo gagahora yisomesha bible akabipostinga habe no gutegereza ngo hamwe n'imbobo zimunywesha amadani waboy ubundi wowe sabaraya none ndimo numva ya ndirimbo dufitanye ya kabiri ntagibaho pe mva noneho yamana yigeze gukora clip irenze nyibonye ndavuga si uyu muntu ni umunyarwanda umunyamahanga nuwe nabonaga ari international yama uditemo zikana abantu uzi ko nabuze aho mpera ubwo uri soba rero ni wabuze aho uhera
shakisha birasha. Fireman adutema. Yes. Sofa, are you still there? Hera kuri Mana yumva gusenga kwanjye. Mana umva gusenga kwanjye. Vayo. Mana oza amarira yanjye. Mana umva gusenga kwanjye. Vayo. Mana oza amarira yanjye. Baduteza amada tugishe ntiturayicika, baduteza itabi tubambara n'ikamba, badutwaye ibyacu batunyaga n'ibyabo, baraturaburije tubambara n'impuzu. Uwo rizagwi pfusha dore twese niko twaje mwana, nari nzi ko ninarigwira zikana seniyamano ijana gito naririye umyano. Vayo. Ese ni rya shyano ryari zere. Didima Beka yaje ninjye uvuye kumuhamagara kuri WhatsApp, ari mu kazi kenshi. Beka wamubonye Didima? Ninjye umwihamagariye kuri WhatsApp, ari mu kazi kenshi. Mubwiye ko umuntu bita Fireman agiye gusohora album kandi nta telefone afite, aratanga ngaho ngo dukomerezeho. Ngiye kumwizanira. Ari mu kazi ko gusa. Abasuhuje mwese mumeze neza. Beka umuntu utafa Fireman, ahubwo siko mbona ari busy, ntago ndi busy kandi mpari for you guys. ntago umenya ibintu bibaye, siko mpuruje nkamirwa nyine. Ndiko nkora banyitaga man. Beka hano turi kumwe n'icyamamare a legend. Album igiye gusohoka, telefone rwose yarapfuye, yaje mu y'umugore. Nta telefone afite ma. None se ubwo mugeze hehe mwamaze kuyigura? Tugeze rero, aho tugeze nababwiye abantu, nababwiye ngo nababwira ati reka tuba tumushakira icyo kunywa, nicyo cyari icyambere. Twavuye ku cyiciro cya telefone. Nyine telefone ntabwo mwayiguze? Hari ngukubwira ngo tuguje ngo tuguhereho. So njye ntari bino nahitamo 50,000 nta kibazo. Oh my god. Arabonetse. Rurema bintu agukubira 7 mama. Ubwo none direkira unyoreze nimero mitenya guha kuko ndi mu kazi ubwo ndaga cyangwa nanaga. Reka nyikohereza uyu munota akakanya. Iri hejuru n'amazina buretse gato. Uwimana ni n'izina ryanjye, ninde witwa Uwimana? Ni njyewe n'umwandisi. Fireman. Umva nanjye banyita Uwimana Rebecca rwose. Bazina. Urumva ko nta kibazo noneho ngiye mubwire kubera ko ngiye kurangiza akazi mu kanya, ubwo naramutse munahari nta kibazo twakomeza. Sawa, murakoze, unyohereze nimero n'amazina. Sawa. Wamwita Beka nikakora. Thank you. Reka mpita bimwoherereza. Mubazane bantu mwana iminota ingahe, telefone ntabwo twavanga itabonetse, sinangwa mbara ivuye ejo. Wallahi mu gitondo mva naba ndi kuri TikTok. Urumva udafite followers sijyaho igihumbi. Udafite followers Diddyman arabikora. Niba bitari agent Friday nanjye namusenkanye uko twe duhembwa kwa gatanu. Yeah, that's true. Thank you very much. Cyana gito nari union. Senirya shyano. Bari ryarizereye no mpano. Baya. Nanjye kwa gatanu nibwo nzaba mfite akantu umva. Meze bite brother?
nariri nikavuze ati kuwa gatanu Imana ibahe umugisha kabisa Yohana. Ewana, nanjye mu gitondo saa 5 kabisa uraza kubona akamesaje. bombo clatina de ubu nkaguhaye none nta kintu naba nguhaye, reka ndinde kuwa gatanu aribwo nzaguha ikintu kizima. you people No, save rero that sasa number. nanjye urumva mbongewe kubashimira ntago biba bihagije, ari namwe mugira ikintu noneho mu ntegeka mumbwira ati umva ugomba kugira gutya na mbese like you know nk'umugaragu wanyu tu Bro, nanjye listen, success yawe fire, success yawe ni ibyishimo byacu, ibyo birabaye. Uzatera Thank you imbere very much. ube successful, natwe tuzaba happy, tuzishima. Thank you very much. Duhaye ibyishimo bro, waririmbiye abantu, waririmbiye abana, urumva, waririmbiye u Rwanda, zaca inkoni zamba, ibintu byiza byatari. Horoni murakoze. Diddyman ntatinze mu magambo nkohereje 80,000 right now bimuhe. Wow. Thank you Becca, thank you so much. Bye. Thank you so much. Kandi urakoze kunsabira umugisha. Yeah, it's fine. kubireka Thank you. rindi kabisa Yohana. Thank you. Have fun. Yeah, urakoze cyane Shari. I'm speechless man, I'm speechless kabisa. No, iyi ni time yawe. You get speechless. Mu mahanga featuring Graphic Giant. Ahubwo nari ngiye kumubwira ngo zakorane korabona nuze na ya mpano kuko bashaka kuba bakora akantu kazima. Barayifite. Barayifite. Yeah. So, iya ni ya kera. Turashaka indi. 079 25 25 73 619 079 Dudu twagushoboje Shari. 75 Twagushoboje. Riri wowe wavuga ngo Riri wavuga ngo collaboration na y'ampano bafite indirimbo bita Iya ni ya kera. I mean inshyashya. I mean bazashiremo n'ibintu bya ziriya beat nyine tuzi zo muri Afrika y'Epfo ngo badukosore. bafite indirimbo ivuga ngo ngese ni y'ampano cyane bitonabiri na Beka nawe ese ni byashyano Beka nabikoze ruzungu cyane kabisa. Fo wallahi kirandenze. Aha hari abana batagira ikosa. Yeah. ariko murabona tujya ku rusinga wihuse abantu mwese muri hano abantu mwese kuri 14 murabona ukuntu abantu bari appreciative wallahi ukuntu fireman ari appreciative wallahi fireman. Yes sir. Mabari tujya ku rusinga nk'ejo uri kubyumva usohora album uri guswiminga indirimbo fresh uzinga ibintu uri kubikora neza. Wallahi nanjye majya live papa. Diddyman. Kandi ndizera ko aho bigeze ubu bya telefone byashoboka. Nakubwire username muze kumukorera ya geste uzajye kuri kamera kabisa. Mwadushiriyemo izina rya account yawe Fireman hano muri comment twaranze twahita tunagufollowing hakiri kare. Shiraho tuba ba mbere mu gufollowing. Oya fata phone yawe joining turata tukubona. Ngewe se? Wapi ngewe iriya telefone nta kintu na kimwe ikora man. Nimubaze afite muri comment ntari. Oya umukuru biri bworohe. Umukuru biri byorohe. Charlotte araza gufatira account ayihereze Diddyman ejo Fireman azaba ari able kujya live. Iyo ashyira muri iyo telefone iyi ngiyi ya Charlotte. Wallahi. Oya. Yewe nababwiye ngo
telefone igomba kurara ibonetse sinzi impamvu muri kubikira ejo bundi ariko ntabwo ari burara agiye kuyigurira ijoro sha ariko nyine ejo bundi nibyo byaba ari sawa kugira twese nyine abatanze amafaranga bagere kuko Friday wenda ariko kuko no nyine nibyo byasawa muri Indire Friday abantu bose nyine batanze amafaranga kazaba bayatanze akagura telefone nziza aga na fireman na Diddyman mweko mutitanze oya nibazana amafaranga akaunti niyo ngiyo basangira ngende bivunika cyane ibiceri twamaze kubiraho kandi fireman umuntu ko ari gusakuza nanjye ni ukuvuga ngo album EP izajya gusohoka ejo ni kuwa gatanu ejo nk'aya masaha nanjye nzaba ndi live kuri account yanjye kuri phone walayi yanjye papa cyokoze amina another tip mu gihe phone itaraboneka nk'uko album ejo izasohoka ushobora gushyira logins muri telefone ya Charlotte ku buryo wazamuka ukaba uri kumwe n'abantu bawe nawe akabikurikirana ku buryo ushobora kuzamuka no kuri kamera byashoboka byashoboka se ko hajyamo amakonti abiri akwa kundi Instagram byashoboka cyane hari uburyo switching ukajya mu yindi tu generali se telefone ye walayi n'umukobwa we ko mutuze murindire fireman ibintu uzabikora neza cyane ko uguze telefone ejo hari ukuntu bidindiza amafaranga yandi kuza so wait kabisa reka twese abemeye igikorwa tuzagikorere rimwe kuri mubazi ugomba kugura 13 13 ecyo abaye nada ahubwo nazaguca ukubokora naza ko nuzasubira kuri mubazi kabisa wallahi ariko ubwo 13 bihagaze angahe aya rukuno kihagaze ariko bizaterwa uzagenda ko bizaba bihari ubu ngubu tuvugana tayari urumva n'iryingahe tayari ryateyemo uze koko mirasani nyagira ndi aya 13,800 koko magara irigihanga riraburaho nk'akaveni oya ubu ngubu bamaze kuba umva 36 iyo yagura 11 ya 11 nakibaye 120 ryibiri wala ariko kironda ngira no mwijuru nzajyayo yaba rimwe mukata amatike yo kujya mwijuru kabisa n'ubu waje abantu bose bari maso imana agasakunejo tuzatiri one yahumura kabisa imana iri mu mitima y'abantu ibi kubona kuri uri pure turaza kubijyamo ku buryo kabisa ku mbuga fireman kandi naboneka reka mbabwire ikintu kimwe bifite umutima mwiza n'Imana irakublessinga cyo kubera ko nzi imbaraga z'ibyo bakoze nuboneka kabisa hano ubu twe turi bake ntacyo dukoze ikintu nandi kubabwira ifite umutima mwiza n'Imana irakublessinga hari ikintu fireman yigeze gukora nubwo abantu babonye ari gitoya muri Genz hari umupeti bari barakoranye indirimbo bajya kuyiperforminga yitwa nde umupeti mwakoranye ingoma Diddyman reba comment ya hasi ni Edwin abantu baje kumublessinga bamuhaye ibicera ahita apasuramo kabiri ahereza umupeti hamwe no hasigarana andi Imana kiriya kintu ni ikintu cya danje wallahi nezi ko twari turi kumwe sha muvandimwe n'iki I sent mine a nice meeting is Narimos wow wallahi ibaze none nimba mpibereye kuri original wallahi cyo wakoze ibintu Imana ikora
Gitare we, gitare we, gitare we. bamwita vayo vayo. Wallahi. Saa 12 mbabarire tugorobereza ahantu nkwere. Umva. Ntago message yari yazayo, ntago nayibona. Yes sir. Kabisa. umufasha wa fireman yubahwa ariko Wallahi icyo koze ako bro barakundane ku munesi uzi story zabo bro. Mu bintu by'ababiririyo kabisa. asanze ndi live arambaza ngo ese none uri mu bikira ndandi kwiyumvira inkuru ngiziye yari ari kumbaza ngo shaka dore urashaje ni ibiki ndimo noneho ntabwo abizi nzakwambarira izina ry'Imana nzakwambarira urumva ubundi umugisha abana buriya Imana hari ukuntu Imana ibicisha mu bantu nyine tumwe Imana ibicisha mu bantu we have to dore nk'ubu ngubu mu cyumba genda gakeya kanzere zane charge Nurka agende gake gashoboka azi kunyomboka Diddyman nzakwambarira agazafata content rero namufata paka ageze mu cyumba araza ya mpano na fireman bazaririmba kumva umugeni yabonetse ya mpano na fireman ni ukuvuga ngo ukuntu ibintu bimeze tugomba gukora inama y'ubukwe bwa Diddyman ariko tukicara hamwe dushaka inde njyewe ayo mayeko yo kuri Facebook urakabije mwana. Tugomba gukora ubukwe tugomba gukora inama y'ubukwe bwa Diddyman angaha biragera udacomeka ndarengana nukuri ku kijyanye n'ubukwe bwa Diddyman tuzakora ubukwe ryane Diddyman iri ku ngufu bazamuterura bamushyire mu nzu tuzashakwa ryari tugomba gukora inama y'ubukwe bwawe tugatumiza imiryango n'inshuti umwanjye ariko namubonye uno munsi mama nuri ufite ubukwe ni ukuri ufite ubukwe ariko nyine ntabwo ndabona umusheri pazo njye ntabwo kwa 10 ariko uzansiga niba hari mu biganireho na Diddyman mu bihuza umva guys tugomba gukora inama y'ubukwe bwa Diddyman kuko abantu bazamwambarira kirashaje abantu bazamwambarira turahari abantu bazaririmba ku bukwe bwa fireman n'ay'abantu barahari ahubwo tugomba gukora inama y'ubukwe tukicara hamwe tugatekereza tugashaka umugeni ndabumva papa yeye originally mva do never doubt man never doubt mwakoze cyane ku bantu mva ni iby'agaciro kabisa cyane umugisha watari kabisa Imana sinzi tu gusa buriya umwana w'umuntu arapanga ariko Imana niyo igena birangiye kabisa Imana inzanye hano none dore bimbayeho n'iby'agaciro Imana ibaho umugisha Imana ibaho umugisha ibakubire 7 isubizaho mukuye bana ikindi ibyiza biri imbere ibyiza biri imbere kandi turacyari bato hari ibintu byiza byinshi bidutegereje abana hamwe n'icyizere tuzabifuragira
kaca inkoni zamba byaba fresh kurushaho. Kavasi mwanyemereye nkamwisabira umurongo koko. nk'iyihe Nanjye ndashaka inkoni zamba. inkoni zamba reka mbakubitiye bita bucyana yandi irimo irasohoka tu ngo kubyuka ukitera amazi ukataka ukajya guhiga aho ndumva ari nta mpaka kuko bitanga itandukaniro wibuke ko ntacyo waronka utagiciriye inshuro yo akazi kabi kaguhesha keza ubuse hari uwari uzi ko yatungwa no guceza gukora icyo ukunze ukagikomeza niryo banga riruta yandi wametiriza wowe ni ibintu biri ntangiriro as long as ibyo bintu birimo amaramuko reka batwika bashyane n'ibyabo wowe ushaka uko wakivana muri uwo mwobo nubwo ubona ko bisa n'ibitinda bikagushengura umutima ukicwa n'agahinda bucya n'ayandi ejo wagatikura vayo ngo urukundo tugirira umukimba nirwo rutuma buri uwufasha ahita abyimba ukagenda ukabyibuha igihimba ukumva icyanga cyo kubaho ukiri igiti pinda kuko bitanu biri kuri momo yanjye bindutira konte n'izo miliyoni zawe babwire ko nubwo ibyishimo bihenda bazabigura ariko twebwe tukabihendahenda vayo it's a long story ariko mana nyagasani ibintu ngiye kubakorera muntu wese umfite umutima ushobora kwitanga akavuga ati reka nkure mu mufuka mbikorere umuhungu uwo muntu mba mugiyemo ubuzima ubundi kabisa mba mugiyemo ubuzima bwanjye God bless Imana ibaho umugisha papa buriya uribuka ko ni mwebwe nkorera ni mwe mwangiza uyu nguyu so rero mubimfashemo byibuze bituma nanjye mvuga ati iyo mbona ibintu bimeze nka gutya bigenze gutya byibuze ndavuga ati abantu byibuze baracyabyumva baracyabizirikana bituma numva ko wana ngomba kubahata ahubwo ibindi birenze tu mpita numva mbarimo I owe you ariko hamwe n'igihe n'ubundi ngomba kubishyura kuko nzandika kugeza igihe nzapfira kabisa murakoze cyane Imana ibaho umugisha wana turi kumwe n'ubundi turasubira ni mu kanya ejo ryari wana natekereza ko wana gahunda mumfiteho wana yo kunkura kuri mubazi shawalayi kabisa nanjye mva ngiye kuzajya mpora ku ma live mere neza tubane munsi ku wundi Imana ibidufashamo ariko murakoze cyane anyway thank you very much thanks a lot like 100 times man like million times one love y'all big time.